Murage TV. Zahabu, Karame, uri hehe? Ndi hano. Gera hano kubwira makuru. Hareke. Yewe, ko ndabona wawigira nta makuru zi? Oya eh. Twagiye muri Amerika muri Texas. Kugira gute dema? No, ndahumiwe ngo nyine uzosigara inyuma. Hari igiterane cy'abanyamurenge cy'umuhungu witwa Semahoro Kimenyegwa Jisite. Eh, ujye usogera hano ku kiziba. Azagera ku kiziba n'abazungu. Wamwibutse. Nuwo ngo akorera mu ishyirahamwe sinzananirwa no kurivuga. Wabimenya se Maina we. Namenye amakuru yiwe nama nahagizwa nk'ayampara akazi bavuze. Ngo afite igiterane. Cumuco igitabo yanditse cumuco wa kinyamurenge amateka y'abanyamurenge indangagaciro z'abanyamurenge nama numva ndashobora usigaye mvuga gusa ngo ndi umunyamurenge nishuye nama numva ko ndahagizwa kandi navuze ngo musaza wa Maina nanyange ikivuka conke ikivuka conke nagiye muri Amerika muri Texas naringowe n'itike ndamuhisha nasaruye ibigori vuba vuba sarura ibishyimbo muri Nyarushamba ndakubita byose ndabika mu mifuko ndanapuriza uziko nakwiteganyiriza none nakuyemo nagurishije akaruri k'ibigori kanshiriti ejo ku kiziba kwa Mugaju nzurira indege inturi bukava intori ijana igoma nashitse agahudi hano karibu mwiriwe mugore mwiriwe natwe duturutsira twari twagiye mu nka urabona ubu ni muci dusigaye turagira tukarenza iriya hirya tugenda dushaka ukuntu tuziroza ku micama ahantu hakiri utwatsi tubizi none ndarushe bankunjira amazi muri dushe nurangiza ninja kuva mu nsange bamaze gushyira ibyo kurya ku meza ndashonje ese bamurwana shaka nta mwanya niwe bakibonye uko nakubuze nuko nza nkubwira ariko yemewe n'ukuri kose uko nduzi ko amakuru yose arije ese ndabanza ngo mbaze aya makuru zumba zoshitse muhira ndabizi ko utagangaye ndakubaza amakuru ushonje umva amakuru nkubwira gadore n'ubundi nijuza wirigwa hanje hehe ngafata amakuru yose na radio tuzi utwaza ngo ninka uzumenye iyi si hayisha niko mugore bijya si byo bintu umva amakuru ahari noneho nuko umva amakuru si umugore abayate nuno umva amakuru tuzi umuhungu mwiza ugera hano mu minembwe ngo ni Semahoro Kimenyegwa waho hakurya mu muzinda uyu mwana abasita nyo ndasemuza mushaka kwitira ngo najya zina rya muzehe nuwo sinza kandi huruka nzampakera kuri ji rya rindi rya nyuguti yindi gahitira ngo na muzehe none afite igiterane muri Amerika muri Texas igiterane nyabaki iwacu murenge yanditse igitabo ngo iwacu murenge cyanditsemo amateka y'abanyamurenge cyanditswemo kirimo indangagaciro z'abanyamurenge ariko wowe nturi mukumva fiyeri njyewe yampange ndahamuriza indego za minengwe ko ndi umunyamurenge ndimo kumva mfite fiyeri kaza numva ko ndi de ariko uyu mugore ntiki cyamuze uzihangane waragasani wo gushaka bene uyu mugore wihangane kandi nunyangira kugenda neza ba rushemeza ba sosiyete ba mitiwarite y'abanyamurenge bazodukiza ariko sinosigara kandi kintu ushaka umva nikindi abari muri Amerika bose b'abanyamurenge bari hehe mu bindi bihugu bitandukanye ariko nzohoberana ntabwo uzihuze ikomeye gukenyera mu kinyamabere hazaba guhoberana tuba twumva aya mateka dusingiza Semahoro Kimenyegwa dukora icyo kindi abandi bose baraheze mu bwingunge bwo kutamenya amateka y'abanyamurenge nagiye kandi urugo rwawe hari icyo nakoze inshingano z'urugo rwawe narazikoze muraho neza se muraho yeee ese mwana ayo yose murimo ni amake ndanumva mwasubiranye mu nzu muri mu mwaka umugore ko numva yasizoye umugore sinzi ngo yahayaje niba ngo ari muri Amerika mu Dallas Texas sinzi ibyo ahayaje ngo banditse ibitabo ngo agiye mu gitabo ngo iwacu murenge noneho sindi kumenya ibyo ahayaje urabona gatwe tuba twibereye mu nka ntabwo ahayavuga sindi kumenya ibyo ahayaje mwana wa ibyo byo avuga bifite ishingiro noneho yari cyari kingeje mu kwari kuza kubwira ariko ndagwaka nihura akanumva intego yafatanye nyagwa gibombwe amazi nawe yakira gishaga kwagiye gutema noneho uko bimeze ni ukuvuga kuko icyo gitaramo nise nje kubwira numvishe radio ivuga nyoko yari ifungwaga n'ukigira kenge ariko numva bavuga nyine ngo uwo mwana akimenyegwa witwa Juste Semahoro ubyo wazanye n'abazungu nanjye cyage yanampaye imiwani iyi miwani mfite urayibona niwe wayimpaye nijya bibiliya nkareberagamo noneho bavuze ko noneho yanditse igitabo gikomeye ngo kivuga hejuru y'umuco w'umurenge
kandi umuco uziko watakaye muri kino gihe cyane abenshi barawutaye baye banyambara gusa abandi bakora mabi amanyambwa abandi bagenda amafutangi ariko yewe ndavuga nanje ngo nononze kukubwira wowe ubashije kubona uzondanira rusake yanje rusake ishakiritiki ndahandi no ibona rusake izagurishe izizabona nzagenda saba abanyarwanda bazampa rusake oye bana murasetse rusake oye bana barusake nzizabona tike bana nzizabona tike bana no muri Amerika oye ni ayi pam ariko ngobona no ifite mu biko ni sai izabona izazi cyazi ndegenda muzambwirira mu muzambwirira mu uri amuga ariko pasteri zicaza zo ijana kabana banje ko barohereza itike kuravuga ngo uzoja kugiterane camwe ne kimenyegwa semahoro juste ukurumva ko je nasigara abana banje barohereje itike none suko kurumva kuko njewe nanje sinosigara ese na ya rusake njewe kurana kwitoncira itike na yamaga byose sinyosigara ntibyoshoboka ntibyoshoboka tuzoje gutegera amateka abanyamurenge ntibyoshoboka kabisa nazafaranga ziri mu mweko n'amateke zose nazari mu mweko nazabijumba zose zo tubiye oya mugore rwose ntabwo ngoramiye kuko ibiri abidufite agaciro bigurisha byose tugende mubwire abantu bose tugende kamujusigara kire kumva amateka y'umuco wacu atazibagirana atazasiba ayo mateka tugomba kuyazirikana rero ndabye mwese urugo rwanje kwemera ko nje nsigare naje nzagenda mayinagaza ngwanya ariko ndabwira musaza wanje mpeze tike naje ngende nje kureba ayo mateka naje nyasome nje ukiri n'umusore na mwebwe mumaze gusaza ndamubwira tumubuzega muzamubuza abasaza si muzo kavuga gusa ngo amateka y'abanyamurenge ndagenda naje nzafitandikira muri byinshi ari cyo singi ko nyureke musaza wanje cyo gitera n'uvuze aho ntico bari cyakindi naherutse gusanga bari ko bavuga hariya hefo kuri radio papa canditse mu gitabo citwa iwacu murenge kimwe kizoba ku minsi ibiri uko akarinda none ni minsi mirongo itatu nico kuno kugira iminsi ingaha mirongo itatu yabaye ni mubwira byicaze ejo atwandike muzane muzane rasake yanjye tatocererwa abana nzocererwa nzocererwa kandi niko uko ugenda kose ukaje guhera iyongiyo urabona ko tugiye kuhera igihe cyo gusuhura ngo uzoze usigare mu bana noneho uzoze uhinduraga ntukasuge ibishyimbo gutekera abantu uzuteka n'igitiga ushyiremo agashongo nta kibazo ntakubaza uwo nzihuta ariko nawe ibintu nzokuzanira ikoti ryiza n'isapo nzokuzanira ikintu cyiza muri tagizasi yanyemereye Umurage TV.